Kera habayeho umukobwa akitwa Bwiza kandi akaba mwiza koko. Umuntu wese wamubonaga yumvaga amukunze ariko akagira nyirakuru wamukundaga by'akarusho. Bukeye nyina aramubwira ati "Enda iyi fu n'uru rwabya rw'amavuta ubishyire nyogokuru, kandi ntutinde mu nzira cyangwa se ngo urangare, wibuke no kumunsuhuriza." Nyirakuru yari atuye hakurya y'ishyamba, arigezemo ahura n'ikirura. Ikirura kiriyoberanya Bwiza ntiyabimenya, kimusuhuje aracyikiriza. Kiramubaza kiti "Uragana he?" Aragisubiza ati "Ndajya kwa nyogokuru." Kirongera kiramubaza kiti "Umushyiriye iki muri iyo nkangara?" Na we aragisubiza ati "Mushyiriye ifu n'amavuta yo kujya arungisha." Kirongera kiramubaza kiti "Nyogokuru wawe atuye he?" Bwiza ati "Atuye hakurya y'iri shyamba, ni rwo rugo rwa mbere utungukiraho." Ikirura kiriyamirira kiti "Mbega umukobwa mwiza! Ariko se ndamuhabwa n'iki ko numva hafi aha hari abantu barimo kwasa ibiti? Hinga nze nigendere." Ikirura kiragenda taritari no kwa nyirakuru wa Bwiza kimutangayo, hanyuma gihondagura urugi. Nyirakuru abyumvise aravuga ati "Yewe!" Ikindi kiti "Ni Bwiza, nkuzaniye ifu n'amavuta." Umukecuru ati "Injira nta mbaraga mfite zo kubyuka." Ikirura kirinjira kiboneza no mu buriri kimumira bunguri. Kiryamira mu buriri bwe kirimiramiza. Bwiza ngo agere kwa nyirakuru asanga umuryango urarangaye. Ati "Yemwe ko numva ibikoba binkuka." Araboneza no mu buriri yorosora cya kinyamaswa agira ngo ni nyirakuru, agiye kureba asanga ni cya kirura, cya kirura na cyo gihita kimwirohaho kiramumira. Hanyuma kiriryamira kirasinzira kiragona cyane kuko cyari kimaze kwijuta. Umuhigi arahanyura yumva umugono wacyo, arahagarara aribaza ati "Uyu ni wa mukecuru w'aho ugona gutya?" Nibwo yinjiye mu nzu ayigera mu buriri asanga ari ikirura. Icyo kinyamaswa yari yaragihize kuva kera cyane ariko cyaramunaniye. Yanga kukirasa maze yenda inkota ye agisatura inda. Amaze kugisatura asangamo wa mukecuru n'umwuzukuru we ari bazima. Abakuramo nuko nacyo kigwaho. Si jye wahera hahera umugani.